Ubundi nzasaba perezida muruhushya rwo kuzashinga inuza kampani ishinzwe gukubita abakobwa bambaye tuno tujipo dutoya. Ngo gwiki? Bajya birirwa bari kuri moto batwaye igiti. Icyo gihe nzaba bafite n'ibitenge, bagukubita baguha igitenge cyo gukenyera, bagukubita baguha igitenge cyo gukenyera, bagukubita baguha igitenge cyo gukenyera, ku buryo kampani nta muntu uzongera kwambuka, izajya muri buri karere. Nzashyiramo nk'ibyicaro nka bitatu buri karere. Nzagura moto, ngura ibitenge, bajya bagenda batwa, umwe ahetse igitenge, umwe ahetse igitenge, undi ahetse inuza inkoni. Umwe w'inyuma yari utwaye igikapu kiri imbere, bagukubita inkoni. Bakwambika igitenge. Bakambika igitenge, bagukubita inkoni, bakwambika igitenge. Kandi ibyo ntibyacika. None se N'abantu badukora bahita babirekera. None se Fabri, ako umuntu wenda n'urugero mu Rwanda umuntu afite uburenganzira bwo kwambara uko ashaka. Ariko apana kwambara ngo nunce. Ntawe bikubangamiye iki ko yambaye gutyo? Ibi ngibi tubyita ngo si misiru. Nk'uyu nguyu yunamye, akamera ngo umuntu amuri inyuma, si yahita agwa igihumure? Kubera iki se wagwa igihumure? Nyine yagwa igihumure. Kubera iki nyine? Kuko yaba arebye muri Tanzania cyangwa muri Congo. Bishatse kuvuga ko ataye amafaranga ntabwo yatoragura? Wapi? Ari nko mu isoko. Yayareka nyine akikomereza. None se ko wavuze ngo ukunda abakobwa b'inzobe, nanjye nagushakiye umukobwa w'inzobe nka Rita. Ni inzobe pe, ni na mwiza pe, ariko imyenda yambaye, aka kanaka. None.